Tuguhaye ikaze wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu ya Elecris Entertainment. Nawe niba utarayikora, fata amasegonda 3 arahagije, nawe ukoze subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru kandi ku gihe. Nta gutinda, reka twivugire ku muhanzi nyarwanda witwa Ross Kana. Yakoze ibintu benshi batinya. Yatangiye gukora indirimbo Mami wenyine, ayitanzemo miliyoni 22 z'amanyarwanda. Nyuma 1:55 AM barayishima, bamusubizamo miliyoni 8 gusa kugira ngo bashyirwemo nk'aho ari bo bayikoze. Ese ibi bivuze iki kuri sisitemu y'ama label mu Rwanda? Uri gishoro imbere ya Kamageni, hagarara gato usure Inganji Shop, aho bakorera serivisi nyinshi kandi zose mu gihe gitoya. Inganji Shop tubagezaho serivisi zirimo gufotora no guprintinga, harimo invitation zigezweho n'amakadire y'amafoto, serivisi z'Irembo na Rwanda Revenue Authority. Ducuruza amavuta meza yo kwisiga, parufe z'ubwoko bwose, amasabune n'ibikoresho by'isuku, ibyombo byo mu rugo, amagifuti afunitse neza, udukinisho tw'abana na accessoires za telefone. Dutanga kandi sonorisation mu birori, tunavugira inka ndetse tukabitoza abana no kuyobora ubukwe. Ntabwo twabyibagiwe, serivisi zose zihabwa neza kandi mu bwitonzi. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0786428447. Inganji Shop, twubatse izina ku bwiza bwa serivisi aho zisanga ubunyamwuga. Ross Kana yasinye muri 1:55 AM mu Kuboza 2023. Bari bemeranyije ko azajya akorerwa indirimbo enye mu mwaka, ariko ubwo yateguraga indirimbo yitwa Mami, yayisabye label bakomeza kumwirengagiza, ahitamo kuyikora wenyine. Yafashe icyemezo gikomeye cyo gukoresha audio kuri producer Element, yajya muri Kenya gukoresha amashusho ya video, byose bihwanye na miliyoni 22 z'amanyarwanda. Ross Kana agarutse mu Rwanda, yaberetse video barayikunda cyane, ariko babona itarimo ibirango bya 1:55 AM. Ross Kana arabasubiza ati: "Nta ruhare mwagize, sinari bubashyiremo." Bamwishyuye 6000 by'idolari bingana na miliyoni 8 z'amanyarwanda kugira ngo hajyemo izina rya label. Bivuze ko hasigaye igihombo kirenga miliyoni 14 ku mutwe wa Ross Kana, byose ni ukugira ngo indirimbo ijye hanze. Iyi ndirimbo yaje gukundwa bikomeye, yarebwe n'abarenga miliyoni 6, ikaba yumvikana hose mu birori, ku mbuga nkoranyambaga no ku maradiyo. Amakuru yizewe anavuga ko Bruce Melody yasabye Ross Kana kujya muri iyi ndirimbo bitewe n'ukuntu yari yayikunze, ariko undi amubera ibamba, atirengagije ko bahuriye mu ndirimbo Fou de Toi yabaye ikiraro cyo kwakirwa muri 1:55 AM. Iyi nkuru yerekana byinshi. Hari abahanzi batangiye gutinyuka gushora ku giti cyabo, bagahitamo gukora ibintu neza aho gutegereza sisiteme itabafasha. Ross Kana arimo kwerekana ko umuhanzi ushaka gukura agomba kumenya igihe cyo kwihagararaho. Ese ibi bizatuma yitandukanya n'ama label burundu? Igihe kizabivuga. Wowe ubibona gute? Jya wibuka gusiga comment, tuzabiganiraho. Ariko mutaragenda, mukande subscribe, mfungure n'akazogera kugira ngo amakuru ajye abageraho kandi ku gihe. Njye wabagezaho ikiganiro ni Eric Chris Umukozi.